Tekereza neza ese bireba ndaye nabira kureba umva tega matwi byiteho nawe birakureba twese biratureba ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 wowe uteze amatwi radio ijwi ry'ibyiringiro nongiye kugusuhuza ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire uyu munsi turarebera hamwe kurambagiza cyangwa guhitamo inshuti umugabane wa kabiri kiganiro wagiteguriwe kandi urakigezweho na gata ruhangara dusenge data wera nkweretse umuhungu wawe n'umukobwa wawe bari mu bihe byo guhitamo abo bazabana ngo bafashe abari wowe ubayobora mu mahitamo yabo kandi ukomeze kurinda ubusore bwabo umwanzi ntazabashuke ngo bagushe mu ngeso mbi ngo atangire gusenya umuryango utarabaho kuko niyo kamere ye yo gusenya tuzi ko arwana ariko atanesha ndagusabye rero ngo abo bana bawe ubarwanirire kandi ubaneshereze maze bazashime babonye abo bazubakana umuryango njyambaje mu izina ryiza rya Yesu amen Mu kiganiro cy'ubushize twarebeye hamwe intambwe zirindwi z'imibanire kuva umuhungu n'umukobwa bamenyanye kugeza bashinze urugo rwabo ariko muri icyo kiganiro twabonye intambwe eshanu gusa arizo zo gutangira ubucuti icyo twise friendship mu ndimi z'amahanga nk'intambwe ya mbere aha twabonye ko ari ukumenyana n'umuntu uri mwamenyanamo ubwo ari bwo bwose mugatangira kubaka ubucuti naho ku ntambwe ya kabiri aribwo twise mu rurimi rw'amahanga casual dating ni ubucuti busanzwe aho abamaze kumenyana batangira kwimbika mu kumenya ibyo mugenzi wakunda n'ibyo yanga ndetse no kumenya niba babasha kuzuzanya mu ntambwe ya gatatu yo twise special dating ni ubucuti bwihariye aha rero niho navuga ko havuka umurunga w'urukundo mu byukuri kandi ni hahandi iyo ubucuti bwanyu budakomeje bitera ibikomere by'urukundo umuntu arwara igihe ariko bigashira intambwe ya kane ariyo twise steady dating twabonye ko ari ubucuti buhamye aha urukundo ruba rumaze gufata intera ikomeye aha niho havuka n'imigambi yo kwiyemeza kuzabana kuko buri umwe abayumva amaze kumenya mugenzi we ku buryo buhagije intambwe rero ya gatanu yari ukwiyemeza hagati yanyu ku bijyanye n'urukundo rwanyu iyo ntambwe mu rurimi rw'amahanga twayise to be engaged ni ukwiyemeza ku buryo bweruye ko umwe asaba mugenzi we ko babana nawe akamwemerera ariko mukaba mutarabitangariza abandi bantu mukaba mumaze kugirana amasezerano hagati yanyu uyu munsi rero tugiye gukomereza ku ntambwe ya gatandatu ariyo yo kumenyekanisha urukundo rwanyu n'intego yo kubana mwiyemeje nabyita formal engagement intambwe ya gatanu aho itandukaniye n'ingi ya gatandatu nuko iya mbere murabyemeranya hagati yanyu umuhungu agasaba umukobwa nimba azamubera umufasha umukobwa akabyemera ariko ku yindi ntambwe ya gatandatu noneho ni intambwe yo kubimenyekanisha rwa rukundo rwanyu ku buryo bweruye ni intambwe ikurikira vuba cyane ni intambwe ya gatanu kuko muba mumaranye igihe muvugana mugendana mukundana hari abantu benshi bababonana yaba inshuti zanyu za hafi cyangwa se abo mu muryango iyo umwe rero yasabye indi ko yamubera umufasha akabyemera haba hasigaye kubimenyekanisha noneho mugatangira kwitwa abafiance nk'uko tubivuga iyi ntambwe rero ni ukumenyekanisha mu nshuti zanyu no mu miryango yanyu ko mwitegura gushinga umuryango wanyu bwite
hari urubyiruko rero rujya rwibeshya rumenyeshe imiryango ku muhungu wabo cyangwa umukobwa wabo yemeranijwe na mugenzi we bakaba bitegura gushinga umuryango ugasanga baratura ku muryango gahunda z'ubukwe batayizana bamenyesha uwo bagiye kurushinga ibyo sibyo kandi ntago byakirwa neza n'abagize umuryango no kuzakira umukwe wabo cyangwa umukazana wabo biraruhanya kuko bitabanje gutegurwa ni byiza rero kubanza kumenyesha umuryango ko hari umuhungu cyangwa umukobwa ugiye kuza kuba umwe wo mu muryango wabo bakitegura ko bagiye kugira undi mwana mu muryango wabo ndetse bagiye no kunguka undi muryango wo ku ruhande rw'umukobwa cyangwa rw'umuhungu ugiye kubana n'umwana wabo muri iki gihe kigezweho usanga kuri iyi ntambwe umuhungu yambika umukobwa impeta nk'ikimenyetso gishimangira urukundo rwabo cyangwa akamuha indi mpano ishimangira urukundo rwabo ikindi gikorwa muri iyi ntambwe nuko gahunda z'ubukwe zitangira gutekerezwaho ndetse ugasanga n'amatariki y'ubukwe yatangiye gushyirwaho n'imyiteguro igatangira guteganywa rero kwiyemeza kubana mukabitangariza umuryango nta tariki yo kuzakoreho ubukwe muteganya ntabwo ari byo kuko iyo mumenyesheje umuryango ko mukundana kandi mwitegura kubana icyo bahita bababaza barababaza ngo muteganya ubwo bukwe bwanyu ryari niyo mpamvu iyo mwiyemeje kubishyira ku mugaragaro mugomba no kuba mufite icyerekezo cy'igihe muteganya ubukwe bwanyu abari muri iyi ntambwe bagomba kwibuka ko ubukwe butaraba bakagira imipaka batagomba kurenga ariko abahungu n'abakobwa bacu iyo bageze muri iki cyiciro basa nkaho noneho bagize icyizere simusiga ku bukwe buzabo noneho kwifata bikavaho ugasanga bararengera bakarya ubukwe bubisi niyo mpamvu dusigaye tubona abakobwa bacu benshi basigaye bashyingirwa batwite ukibaza uko byagenze kandi wenda bamaranye imyaka ibiri yose cyangwa se itatu bakundana ariko ukumva ngo nyuma y'ubukwe babyaye imbere yuko amezi 9 yuzura ubwo bikamenyekana ko umukobwa yagiye atwite iki gihe bamenyekanishije iby'urukundo rwabo n'icyakagombye kuba kirekire cyane kuko baba bafitanye urukundo rwinshi baba baremeranije buri wese yizeye mugenzi we adashidikanya umuryango uba warabimenye inshuti ziba zarabimenye niyo mpamvu kwifata ku bijyanye no kudakora imibonano bibagora byaba byiza rero iyi ntambwe itabaye ndende kugira ngo umwanzi atazabagusha mu mitego ye abashakashatsi batandukanye bavuga ko ari byiza ko iki cyiciro kimara amezi 6 kugeza ku 8 niba umuhungu n'umukobwa bamaranye imyaka 2 baca muri za ntambwe zose twabonye kongeraho amezi 6 kugeza ku 8 yabahagije kugira ngo bakore ubukwe imyaka 2 n'amezi 6 cyangwa 8 birahagije iki ni igihe cyanyuma cyo kwitegereza uwo mugiye kubana mbere yuko winjira mu rugo ukagirana amasezerano yo kuzatandukanywa nawe n'urupfu ubwo rero ubugifite amahirwe yo kureba bwa nyuma niba koko icyemezo wafashe ari cyiza iki ni igihe cyo kureba kubyo mwahuye nabyo byiza ndetse n'ibibi mukareba ko ntabyo mutakemuye mu mibanire yanyu uyu ni umwanya wo kubikemura no gushaka igisubizo kirambye uyu ni umwanya kandi wo kubwirana amabanga utavuze mbere y'igihe kandi ashobora kugira ingaruka ku mibanire yanyu iki ni igihe cyo kubivuga kugira ngo umuntu azinjire mu rugo yabyiyemeje nubwo twavuze ko muri iki cyiciro cyangwa muri iyi ntambwe umuntu aba yizeye adashidikanya ko nta cyabihagarika ariko ubushakashatsi bwerekana ko 40% by'abantu bageze kuri iyi ntambwe yo kumenyekanisha iby'urukundo rwabo bashobora gushwana ubucuti bwabo cyangwa urukundo rwabo rukaba rwarangirira aho ngaho ubukwe budatashye birababaza ariko ni byiza ko ubucuti burangira kuruta ko urugo rwasenyuka ikindi gikorwa gikenewe muri iyi ntambwe gikomeye si ukwitegura ubukwe gusa ahubwo ni no kwiga umubano w'abashakanye mugategurwa n'abantu babifitiye ubushobozi yaba ababihuguriwemo cyangwa pastoro ni byiza ko byibuze mubonana inshuro 6 kugira ngo bategurwe ku buzima bagiye kwinjiramo banamenye neza ko koko icyemezo bafashe ari ntakuka
ubwo buryo cyangwa izo nyigisho nizo mu rurimi rw'amahanga twita primarito guidance. Ikibabaje rero usanga ibi bidahabwa agaciro, ugasanga abantu barashyira umwanya munini mu gutegura umunsi w'ubukwe ariko bakibagirwa gutegura urugo bagiye kubaka. Umunsi w'ubukwe ni kimwe ariko umuryango ni ikindi. Usanga abantu baricwa cyane n'igikorwa kizamara amasaha 8 gusa y'ibirori by'ubukwe, bakibagirwa gutegura urugo ruzamara ubuzima bwose. Urugo rero rutegurirwa muri ibi biganiro mugirana na pastoro cyangwa nabandi bajyanama babihuguriwemo. Urugo rurimo Yesu rugira amahoro, abana biga kuvuga baho izina rye. Intambwe ya nyuma ariyo ya karindwi ni ukubana cyangwa gusezerana kubana karamata. Iyi ntambwe ni intambwe ikomeye itandukanye n'izindi zose esheshatu twabonye imbere, kuko ni intambwe ihindura irangamimerere ry'umuntu, yaba imbere y'amategeko n'imbere y'Imana. Umuntu agatakaza inyito yo kwitwa ingaragu noneho akitwa uwubatse cyangwa married. Ahangaha rero niyo binaniranye, ntabwo umuntu ahita abivamo uko abonye. Nko muri za ntambwe eshatu za mbere, aho mushwana cyangwa ubonye ibyo utazihanganira ugafata icyemezo cyo guhagarika iyo mibanire. Aha ntabwo ari wowe uhagarika imibanire gusa ngo wigendere gutangira ubundi buzima nkuko ari kubigenza muri za ntambwe esheshatu zishize, ahubwo kuri iyi ntambwe kugira ngo uhagarike imibanire wigendere utangire ubundi buzima bisaba ko bica mu nzego za leta bikajya mu rukiko, akaba ari rwo rutanga uburenganzira bwo gusesa amasezerano mwagiranye. Iyi ntambwe ya karindwi nayita ko ari intambwe itangira urukundo nyakuri, aho buri wese aba afite uburenganzira busesuye bwo kugaragariza mugenzi we urukundo nta nkomyi. Ikibazo kibabaje abantu benshi bafata kubana nko gushyira umutemeri ku rukundo rwabo aho kuba intangiriro. Umugabo akumva ko icyo yari ategereje akigezeho, n'umugore akumva ko icyo yari ategereje akigezeho, ugasanga urukundo rwabo ntibongeye kurwitaho uko bikwiye, bakibagiza ko urukundo ruvuka rugakura rugakomera rugashyuha rugakonja rukageza n'igihe rushobora kuzamo kode cyangwa kwifunga. Ni hahandi mba mutacyumvikana ku bintu byinshi, aho buri wese atangira no kwibaza aho yareba agashaka w'umuntu bari kumwe. Iyo rero waciye muri za ntambwe uko bikwiye, niho usanga iyo mwubatse mukomeza kuba inshuti magara, ibi bikomeza imirunga y'urukundo rwanyu. Ugasanga umwe ni umujyanama wa mugenzi we, ni inshuti ye kandi ni umugabo cyangwa umugore we. Ariko iyo mwasimbutse ibyiciro nka babandi bakundana bataramenyana neza, umwanzi akabashuka mukaba mwaryamana ukamutera inda mugahita mufata icyemezo cyo kubana huti huti, wamara kugera mu rugo ugasanga hari ibintu byinshi utaruzi kuri mugenzi wawe, kandi ukabona utabukimwizeye neza, hari byinshi utamugisha inama kuko utizeye inama yakugira, ugatangira kumukeka kubera ko nta bucuti nyabwo bwigeze buba hagati yanyu. Niyo mpamvu cyagiye cyo kumenyana cy'ubucuti ari ingenzi kugira ngo kibabere umusingi muzubakiraho urukundo rwanyu. Umwaka wa mbere ni uwo kubaka ubucuti, muca mu ntambwe ya mbere, ya kabiri n'iya gatatu. Naho umwaka wa kabiri ni igihe cyo kwiga imico n'imyitwarire, kuko mwa mwihaye igihe kinini na ya yindi umuntu yahishira iramenyekana. Aha niho intambwe ya kane n'iya gatanu irangirira, hanyuma amezi atandatu kugera ku munani nayo gutera intambwe ya nyuma iganisha ku kubana. Hariho abantu bamenyana amezi atatu, ane se cyangwa atanu ukumva ngo bagiye kubana. Aha niho usanga ba bantu bagera mu rugo bakamera nk'abanyamahanga bataziranye, umwe atarize imico ya mugenzi we, ndetse ugatangira kubona ibyo utabonye kandi ukumva utazabyihanganira. Ubwo aho gutangira urugo n'umunezero, ahubwo ugatangirana urugo agahinda. Ibyo biba ari ibimenyetso by'uko utazaramba. Yego, birashoboka rwose ko umuntu mwamenyanye amezi make mukabana kandi mukagira umuryango mwiza. Ibyo ni amahirwe
ntabwo twabyifuriza abana bacu kuko kenshi bakururwa n'ibyo bita urukundo ariko atarirwo ahubwo ari rukuruzi ikurimo ishaka kugushora mu ngeso mbi ukayitiranya n'urukundo ubushakashatsi bwinshi buvuga ko ari byiza kubanza gufata igihe cyo kumenyana n'uwo mugiye kubana kuko kubana n'ubuzima bwose rero bisaba ko ugenda gahoro ugafata umwanya wawe wose igihe gito rero gikenewe ngo ubumenye neza uwo mugiye gufatanywa n'imyaka ibiri byibura aho uba waramaze kumenya imico ye waramenye imiterere ye ukamenya niba izuzuzanya n'iyawe kandi mwa mwarubatse ubucuti ku rwego rwo hejuru mwibuke ko twabonye ko ubucuti ari umusingi w'urukundo rurambye iki gihe rero nubwo abashakashatsi benshi batagihurizaho gishobora kuba kirekire cyangwa kigufiya bitewe n'uko mubanye nimba ari umuntu mubana umunsi ku wundi nimba ari umuntu mubona rimwe na rimwe cyangwa mudaturanye cyangwa utuye kure yawe ntago mwafata igihe kingana n'icyo uwo muhorana niyo mpamvu rimwe na rimwe tugenda tureba navuga iby'ingenzi cyangwa ibigenderwaho dukurikije ibyo abashakashatsi benshi bemeje ariko ntago ashobora kuburamo ibitakurikiza uwo murongo neza nkuko dushobora kubona abantu bamenyanye bakamara n'igihe kirekire bubakabuno bucuti yakamara n'imyaka myinshi mbere yo kubafata icyemezo ariko kazasanga nyuma y'igihe runaka urugo rurabananiye rurasenyutse abihutira guhita rero bashyingiranwa bakimenyana ntibace muri za ntambwe uko bikwiye cyangwa ntibazinazicemo bagasimbuka zimwe na zimwe usanga bahura n'ingorane yo gutangira kugira ibibazo by'amakimbirane mu muryango wawo kuko bahita babona ibyo batigeze bafata umwanya ngo babone mu gihe cyo kumenyana kuko ntacyo bigeze bagira gihagije nawe se umuntu muhuriye muri bisi muhuriye mu bukwe muhuriye kuri WhatsApp muhuriye kuri Facebook muhuriye ahariho hose abantu bamenyanira mu gihe mutaranafata umwanya wo kubanza kumenya uwo muntu ninde ateye ate akunda iki yanga iki nuwahe umuco we nuwuhe indangagaciro ze nizihe ese imiterere nta kigutwaye uzayihanganira se iruzuzi yawe se ibyo byose ntabwo ugira umwanya wo kubimenya nicya gihe rero cy'intambwe zirindwi twahoze tureba ntabwo waragiciyemo uko bikwiye mugomba kunyura muri izo ntambwe mu rugendo rw'ubucuti bwanyu kugeza igihe muzabana abanyarwanda kera babyitaga kurambagiza iki cyari igihe abari mu bucuti umwe yigaga imico ya mugenzi we kugeza bashinze urugo ugasanga umuntu muziranye neza ku buryo n'imico ubona nyuma uyihanganira kuko uba uziranye uwo mwafashe icyemezo cyo kuzakomezanya ubuzima hamwe ariko abo bamenyanye bagafata icyemezo cyo kubana badaciye muri urwo rugendo kuko nayo babwiraga bamenyaniraho hose bagahita bumva ko bagiye guhita babana ntibamarana kabiri bahita batangirana amakimbirane iyi ntonganya zinjiye mu muryango rero ubwo munezero urayoyuka indi ngorane bakutagurana yaba tacye muri zira ntambwe nuko utabasha kwifata no kubahana abafashe umwanya wo guca muri za ntambwe uko ari zirindwi uko bikwiye baba baragize umwanya wo kwiga kubaha bagenzi babo no kwifata ntibishure mu mibonano mpuzabitsina nayo bigatuma ubushobozi bwabo bwo kwirinda bukura bukagera ku rwego rwiza ruhinduka imico y'umuntu ku buryo iyo bamaze gushinga umuryango wabo bamaze kubaka urugo rwabo umuhungu yararongoye cyangwa umukobwa yararongowe usanga bagira ubuzima bufite intego kandi burimo kuringaniza amarangamutima akazi bakora n'imibereho yabo mu gihe babandi batigeze biga kwifata usanga bayoborwa n'irari nta kubahana mu mibanire yabo icyo bitaga umunezero kikazavamo ihohoterwa abakobwa benshi bavuga ko bihutishwa no gukora imibonano mpuzabitsina n'abacuti babo kugira ngo bumve ko bafite umutekano bereka abahungu ko babakunda koko kandi ko badakeneye kubatendeka igihe ibyo bashaka byose babibabonaho naho abahungu bakoreho ubushakashatsi bavuga ko bakora imibonano n'abakobwa batarashaka kugira ngo babemeze ko ari abagabo koko ko bashoboye iyo mwatangiye rero kwishura muri iyo mibonano birakomeye kuzubaka ubucuti nyuma yaho kuko urukundo rwanyu uzasanga rutazashingira ku mibanire n'ubucuti birambye ahubwo bishingira ku kwishimisha kw'akanya gato ibi rero ntibiramba ni hahandi umuntu iyo atabonye icyo gushakamo ahita atangira kubona ko ntacyo umaze ko nta n'impamvu yo kugumana nawe niyo mpamvu dusigaye tubona imiryango myinshi isigaye isenyuka itamaze kabiri
kubera kutamenyana ngo umuntu abanze arebe niba zuzuzanya na mugenzi we. Yagera mu rugo akabona ibyo atabyihanganira agahita afata icyemezo. By'amasezerano yo gutandukanwa n'urupfu bakabyibagirwa ubwo amakimbirane akababonye intebe akazarangizwa no gusenyuka k'umuryango. Gushinga urugo ni icyemezo gikomeye mu buzima. Nta ruhare tugira mu bigendanye no kuvuka kwacu. Ntabwo umuntu ari we uhitamo aho azavukira. Ntabwo umuntu ari we uhitamo uzamubyara. Ntabwo umuntu ari we uhitamo igihe azavukira. Bikorwa n'ababyeyi, bigakorwa n'Imana. No kuva muri ubu buzima rero, uretse hari uwiyahuye ashobora gufata icyemezo cyo kwiyaka ubuzima. Ariko njya mbona cyangwa numva hari n'ababigerageza bikanga. Ubundi kurangira k'ubuzima nabyo Imana yateganyije ko ariyo igira ijambo rya nyuma ku mibereho yacu. Imana mu rukundo ikunda umuntu muri ya mpano nziza yahaye umuntu arutisha ibindi biremwa no guhitamo. Imana yahaye umuntu amahirwe yo kugira ubwisanzure mu mahitamo ye. Imuha ubwisanzure buruseho mu mahitamo y'umuntu bazasangira umunezero kuri iyi si. Nubwo ari mbi irimo ibirushya byinshi ariko umuntu akaba yabasha kuyibamo imubereye ijuru rito. Uzasanga igihe tumara kuva tuvutse kugeza igihe turangiriza ubuzima, uretse ugize ibyago wenda kubera ibibazo runaka akaba yakenyuka, ariko usanga duturutse mu myaka ya kera ababyeyi bacu bakuru bajyaga bafata icyemezo cyo kubaka urugo bafite imyaka 16, 17, 18. Ubu itegeko ryo mu Rwanda riremerera umuntu kuba yashinga umuryango kuva ku myaka 21, ni ukuvuga ngo imyaka tumara kuva tuvutse kugeza tugiye gutangira urugendo rwo kubaka urugo cyangwa gushinga umuryango niyo mikeya ugereranyije n'imyaka tuba tuzamara kuri nosi. Nimba icyizere cyo kubaho ari imyaka 64, ugasanga ufashe icyemezo cyo kubaka urugo ufite imyaka 24, urumva ko usigaje indi myaka 40 yo kuba mu buzima bwo kubana n'uwo mwashakanye. Rero imyaka tuba tugomba kubana n'abo twashakanye niyo myinshi kuruta iyo tuba twarabayeho mbere. Niyo mpamvu igomba kuba imyaka y'umunezero. Ibyo rero bishobokera uri mu rugendo afite uwo barufatanije, bashyize hamwe, bahora baterana imbaraga, bahora bahuzanya, bahora bahumurizanya, bahora bishimana kugira ngo ubuzima bukomeze kandi bukomeze neza. Ayo mahirwe Imana yatanze rero mureke twe kuyapfusha ubusa. Aho umuntu agira amahitamo mabi kubera kwanga gukurikiza inama ahabwa, agashaka gukora ibihuje n'irari rye mu gihe cyo gufata icyemezo gikomeye mu buzima bwe. Kugira ngo ibi ubishobore, ubashe kubana n'inshuti neza kandi ukazakuramo n'uwo muzakomezanya ubuzima, ni ukwisunga uwavuze ngo si byiza ko umuntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiye. Uwo arashoboye azakwereka inzira kandi azagufasha kugira amahitamo meza n'umwisunga mu byemezo nk'ibi, kuko niwe wubaka bigakomera. Iyo atari we wubatse urugo ngo akomeze no kuba umuyobozi warwo, urwo ruturwamo n'imyuka y'umubi. Kandi uko Satani arangiza ingo ayoboye nta kundi ni ukuzisenya. Bakobwa bacu, bahungu bacu, mureke rero muyoborwe n'Imana kandi ibafashe mu bucuti bwanyu kugira ngo muzagire amahitamo meza, bityo muzagire n'ingo nziza zitegereje kugaruka kwa Yesu kandi ziteguye kumusanganira. Ibyo ni byo mbasabira mu izina ryiza rya Yesu. Ikiganiro cyacu kirangiriye aha, naho ubutaha wari kumwe na Gata Ruhangara. Tekereza neza ugire ubuzima. Ese bireba ndaye nawe birakureba umva rero tega amatwi
byiteho nawe birakureba twese biratureba ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 n'ibice 4